Nkuko mubibona rero ni umusore wanyu Galas cyangwa se umwana w'umunyamurenge ahangaha turi twicaranye n'umusore abenshi bamuzi ku mazina ya Tresoro Tresoro Pro ni umuproducer ariko aratwibwira birambuye abantu bamumenye ngira ngo n'ubwa mbere tumwakire kuri micro za Galas Music akaba ari umu producer cyangwa se umuntu utunganya indirimbo z'amajwi so Tresoro rero karibu kuri micro za Galas Music. Yes, yes. Thank you, Galas. Meze bitese bro. Waka bisa tumeze neza. Iminsi myinshi ku ijwi ryagiye. Cyane cyane. Ijwi rirahari meze neza. Yes. Yeah, nishimiye kuba ndi kumwe nawe urumwe mu ba producer b'abanyamurenge dufite kuri ubu ngubu batabikora nka passion ahubwo babikora nk'umwuga bigiye kabisa. So nibyo agaciro kuba ngufitiye umunsi. Yeah, nayo ndishimye cyane kubana namwe hano kuri Galas Music. Yeah. Yes. Hanyuma Tresoro icyatumye tukwegera abantu barakuzi pe hano kuko usanzwe uri umucuranzi mu macaci usanzwe uri umu producer abantu bazi ko wize umuziki ku nyundo ibintu bya production ariko nti bazi Tresoro byimbitse Tresoro wavukiye hehe hanyuma ukurira hehe banza uvuga ibyo tubone kujya ku yindi step wavukiye hehe ya nje no navukiye muri Congo ahitwa muri DRC anitwa ibubembe ibubembe kumugorore abita kumugorore ya niyo navukiye ariko nyine kubera ibibazo na muzi biri muri cya gihugu abantu bagenda nyine bashaka nyine amaisha ya ubuhungiro n'ibindi ya ariko nza gukurira mu Rwanda ya niho nakuriye imyaka myinshi y'amasomo yanjye niho nayigiye asanzwe n'ibya muzika urumva ubuzima bwanjye bwose bwinshi niho bwazamukiye muri make muri Congo ku mugorore wavuye ufite imyaka ingahe kugira ngo twumve igihe wagereye mu Rwanda Navuye ndi mfite imyaka 3 n'ari muto cyane. Imyaka 2 n'igice 3. Urumva guhera kuri primary bya wabitangiye mu. Ya, amasomo yose niho leho, amashuri yose niho nayigiye. Ya. Hanyuma reka none ngusabe kwibwira na kinyamurenge kugira ngo abantu babanze bamenye neza tugiye kuganira. Tresoro ni umuki, umirara, umwishwa wabaki gutyo na gutya. Ya. Tresoro ni umusore w'umunyakarama nkaba ndi umwishwa w'abasinzira hanyuma Tresoro uvukiye muri Congo uvuyeyo ugiye mu Rwanda ubuzima bwo kumenyera mu gihugu cy'u Rwanda waje kumenyera gute ntago byabaye challenge nturi uri bamwe byagiye bigorana kuvuga ikinyamurenge cyakoze wewe wenda wahageze ukiri muto byagenze gute bo njye ntabwo nigeze ngicyo kibazo kuko rumva ahantu kuriye ukabura umwana ugakura ukaba mukuru ukiga amashuri ukiga ubuzima bw'akazi ukabuhakorera rumva naho ni mu rugo kabisa ni mu rugo urumva na ahantu umuntu yisangaga cyane kandi mu buryo ntago byangoye kuko ubafite inshuti abava uburi abantu bafite imizi kabisa hanyuma mbere yuko dusimbukira kuri production n'ibiki ubwo buzima bw'ishuri busanzwe ishuri risanzwe wagarukiye hehe mu ishuri risanzwe amashuri najya arangira ariko abanacumbikiye bo neza ndi mashuri yose asanzwe ndakomeza primary secondary university muri Inilak Inilak ya Rwamagana buri narangije gusa byaje kurangira n'ubundi ndi muri music kuko urumva iki nari passion ari ikintu kikurimo talent n'ubundi urarwanda ariko abantu ukagenda wisanga muri bya bintu n'ubundi ya rero izo opportunities zarabonetse gutya abantu nta kujijinganya nahise joining icyo kintu Imana iramfasha navuga ko ari Imana yakinzira ni ibintu ntoraga nsaba Imana tu ntoraga nsaba Imana mvuga nubwo ndi kwiga ibi bintu byose ndi kwiga umunsi kandi ariko numvaga mbonye through ntoya music n'ubwari ubuzima tu hanyuma Tresoro uyu munsi twakwegereye kugira ngo ubere abandi basore cyangwa se ubere urubyiruko nyamurenge nk'urugero mu by'ukuri music tuzi neza ko ari kariyeri ishobora gutunga abantu turabibona mu bindi bihugu ariko ku bwoko bwacu na music kwiga kwawe production cyangwa se kwiga umuziki kugira ngo uje kunyundo nababyeyi bishwe minerevare ese wari wararangije kaminuza byibuze cyangwa wari wararangije amashuri ukora uturaka wibonera yo kwishyura byagenze gute kugira ngo abantu bamenye neza uko
kwiga kwa Trezor Music byagenze ya bo ngiye na mbere na mbere nabanza no gushimira cyane kubashimira cyane Galas Music wenda na team mukora na yose I project yanyu narayibonye wenda mbanje gusubiza kimwe cyo kuko nacyo numva ngomba kukivuga ya ni kintu project nziza mufite cyane kuko gusangiza experience abantu buzima life ibintu bitandukanye ni ryo shuri ritara ibindi ushobora kwikuka birangiza ariko ibyo byo ni buri munsi so rero kuri icyo cya music warumbajije nari nkubwiye ngo ni nk'Imana njyewe yabigo personal niyo yamfashije kabisa iramfasha tumbona ibintu birabaye ku buryo ntabitekerezaga urumva narimo umuntu nize amashuri urumva narinyigishije kure ibintu byose urumva umuntu abirimo abo nta kibazo nyine ubona ubuzima buri kuza ariko mu mutima cyangwa ikintu kiba kirimo kabisa wumva atari ahantu uri kabisa kumva mu ndega ari kumva ari ahantu wakabaye uri so naje kwandi mu ishuri bisanzwe mbona itangazo kuri nari ndimo ngugore ngo bisaburi za Google searching ibintu bitandukanye mbona itangazo kuko ndumwana narabazaga se nziga music ye nkabura na solution bakambwira ati mu Rwanda nta hantu na hamwe ushobora kubona wiga muzika kamera ati bugande ni hantu honye naha bishuri rya muzika none nkavuga nti tubi nti byakunda urumva wenda nibazo bindi na challenge zindi zabaga zihari ukavuga ati ibintu ntibikunda tu ugatuzwa bute reka nihangane ngo bibuko bimeze tu so rero naje kubona iryo tangazo kuri Google nari musakinga muri Google bo ubwo ni kuri website runaka ya social information yari kuri WDA so mbona ngo marushanwa ngo y'umuzika ngo yabaye ngo last year ngo abanga abanyeshuri ngo babaye selected ngo ngaba nyose bya bintu bibaho none bituma mbaza amakuru bambwira ishuri ryo mu Rwanda rimaze umwaka rikora ryigisha abantu muzika rifasha ama talent kuzamuka bari abantu bafite ama talent bakabashyigikira so narashimira cyane government y'u Rwanda n'abayobozi ba School of Music and Art Nyundo ya ndabashimira cyane rwose kuko baradufashije cyane so icyo gihe rero naje kubyumva mita mfata wabivuze arimo baratanga n'itariki y'umwaka utaha bazafatwa igihe ba competition zizabera so icyo gihe rero mbabyinjiyemo n'imbaraga zose ndabaza amakuru barambwira bizagenda bityo na bityo gutya na gutya barambwira bizabera hano applying online mita na applying ubwo mwanya igihe cy'ama competition kiratangira turakora habaga ama competition competition yagendaga gute wajyaga mugiye gu presenting iki so mwara urumva bazabaga mu rwego rw'intara intara y'inyezi igihugu n'umujyi wa Kigali wa gatanu so baga selectinga muri buri ntara the talents zirimo bashobora kubona nyine bashyigikira tu kuvuga ngo abajaji baricaraga hanyuma bavuga ati niki ushoboye muri music ni impano ufite tugaragariza ikintu ufite ukagenda ukaririmba ugacuranga icyo ushoboye tu kuvuga ati sawa mugakora muri benshi cyane urumva intara yose habaga huzuye gutyi bikomeye so tike ma competition mu ntara karangira selection ya abo bafashe bikarangira tujya muri finale ngize imana baramfata mu ntara mbona mbaye selected no icyo gihe wa presence ni iki werekana tugiye naririmbye ndi gucuranga waracuranze naririmbye ndi gucuranga uririmba ucuranga iki he gicurangisha kuko piano yari piano kuko n'umundi niyo instrument nacurangaga nacuranze iyo ya piano ndino kuririmba so kubwa mahirwe mbona byo nibaye serious mbona baramamagaye kuri telefone babaye selected uzaze kuri final hano kuri Petit Stade hazabera finale abantu batsinze mu ntara zose dufatemo ababaye selected nibo muzahatana no turebe no bya bintu bikomeye cyane ubwo munsi amamagaye abantu byari bikazi na mashini menshi cyane kabisa umuntu yarafite ku mutima ashima imana kuko numva gabyibura bya bintu bitangiye gufatika so ubwo finale turiteguye ndagiye urumva abantu mitegura hatari ubwo tujya kuri Petit Stade ubwo bari bwinshi aba petit bo mu ntara zose urumva ari ibintu bafite impano zizazindi ziteye ubwoba uvuga uti ibintu nta ndi bubice tu masengesho bana ari menshi so rero kubwa mahirwe nabwo ubwo twarangije nka saa byatangiye mu gitondo mu masaha 4 twarangije nka saa 12 saa 1 nibwo twahavuye
So kubwa mahirwe bahitagana tubwirwa kuri finale imyanzuro. Mhm. Aho bahise ba programa aho nga mu munsi. Eh bagomba gufata abantu 30. Mhm. Nari nkabanga aho bwo. Eh hari abantu benshi. Hari abantu benshi cyane sinibuka neza umubare twari dufite kwangana ariko twari benshi kabisa. Mhm. Twari benshi bagomba gufata 30 kandi abakobwa bagomba kuba urumva mu kintu cya gender balance. Hagomba kuba mu kintu mu barumwe ubwo warabaraga. Mhm. Kabwo tumara 30. Ubwo abahungu gatuvuga tubwo muri 15 singomba ku ese ndabonekamo nicyo abagore kwibaza ya so rero kuga mahirwe mbona ba select da hano abantu mutambaga kabisa inzozi buzige kuri mama ubwo batinyitegura nyine ra kwiga biratangira hanyuma kwiga kunyundo bya mwigaga mucumbitse mu kigo kuko ese ubundi kigo cyanyundo giherereye nuko tucumva ariko naze ya kigo cyanyundo kiba mu mujyi wa Gisenyi niho giherereye ariko ubu ngubu ubu cyari musi gukorera mu muhanga mu mujyi wa Muhanga igitarama igitarama yahoze ari gitarama yes ariko wewe wiga hari gisenye hanyuma mubaka bashakira amacumbi nyine tubwire situation ikindi rumbajije ngo nabanye amafaranga yo kwishyurira nibiki icyo izo tu imyaka ibiri ya mbere niko ntege bon niba mbyibuka neza imyaka ibiri ya mbere ba rumva nibwo programme yari gitangizwa bashaka gufasha abantu mu Rwanda n'abaratonye bya muzika batabyumva neza asunda umwana wize umuziki ubundi yarize bimeze bite rumana yari ntambara ikomeye cyane kuvuga ngo nje kubyiga so icyo gihe rero twibaduhaga ya navuga ko ari nka Bruce yari Bruce ya leta yari scholarship leta yaduherezaga kadufasha abana kabisa ikatwita mu buryo bwose for free ntabwo mbwishyura na kimwe so bakadufata cyo gikabisa turi ga 3 years turahwana mu aho mwari muri mu gusa kubera ko yari bwari uburyo bigisha abantu numva n'amashuri imyuga niki biba byize bigukora kwibiga tunakora nubundi twabaga turi Kigali cyane kenshi so ugasanga rero nubundi nyine turakora tubwira ibintu byina twakira bitandukanye wajyaga gukora muri Kigali ukajya kwiga igisenyi no ese mwigaga guhera nko kwa mbere kugeza kangahe mu cyumweru kugeza kwa gatanu weekend twaga turi Kigali akaba ari mwujya gukora ibiraka weekend twaga turi Kigali ubwo ariko nabashakaga mwabaga hanze kuko ndumva nk'imyaka ibiri ya nyuma twayize twibana kubera ko urumva mu mu kigo hari ukuntu amaordre mu kigo nyine usanga agenda bari mita ma practice n'ibiki wenda ntubona mwanyu uhagije kigere twaje kubona ibikoresho amapiano yo gukora ama practice yacu abandi rapete twabanaga bunabo bari hari Kigali tuje tujya hano dufata inzu tubamo sorry dukora amasaha ahagije sasa mwe go kubona amasaha yo gukora ahagije tugakora amanywa tugakora nijoro tugakora bihagije cyane kabisa kubera ko gukorera muri Gisenyi se cyangwa nubundi mu manuka ndavuga mu buryo bw'ama practice imyitozo twakoraga mu rugo twagiye hanze mwe go kwenga dukomeze ku gukora practice hanyuma hari ikibazo utancubije kandi ntawe gushaka kukigira kuko dukeneye ko uha abantu amakuru yose kabisa ha handi mu buryo bw'amacumbi mwe mutarifatira decision yo kuva mu kigo ni leta n'ubundi yabikoraga ku mirire kwishyuraho mubago abana buri kimwe ni government yagikoraga ni leta ebana niyo gushimirwa kabisa na yakoze imirimo ikomeye ya hanyuma nyuma yo kwiga imyaka itatu waje kubona impamyabumenyi murasezererwa musezerewe byagenze gute kugira ngo usubire mu buzima busanzwe noneho ujyanye bwa bumenyi so dusezerewe hariye batwishaga ibintu byinshi buriya nubundi nuko bo wenda hari n'ubikene byinshi byagufasha ariko hari ibintu byibanze byinshi barabiduhaye kabisa ntacyo nabashinja na gito baraguhereza ibintu byose music business ibintu byaina muzika bakwishyura kwa byaza amafaranga kwigisha ibintu bitandukanye so rero kugushyira hanze ngo uje mu kazi byabaga byoroshye cyane ko na experience bayo duhaga ama stage menshi twakoraga twakoraga ikigari n'ubundi ama stage n'ubundi ya akazi ibiraka bya muzika so hari amasaha agomba gukora menshi ahagije kugira ngo uje ubyanze ufite experience so rero ibyo twarabikoze twarabikoze ku buryo kujya hanze bitatugoye wasigaraga nyine ushaka nyine aho uburyo uyinstara wenyine ntangira gukora muri ubu buryo no kumenyera gukora nabandi bantu hanze n'ibyo bindi byatugoye wenda ku kuko twabaga ahantu nyine dusa nabitaruye so kongera kwibona hanze rero hagati n'abantu daheruka utagira gutindi sose wenda n'imyumvire itandukanye n'ibiki cyari kibaza ariko
pole pole byaraje tu hanyuma nyuma yuko uvuye nyine mu ishuri watangiye wahise utangira production noneho kinyamwuga byagenze gute wahereye muri studio yawe cyangwa wabanje gukorera abandi so ico gihe rero ico gihe urumva habaga harimo ibintu byo byo ubundi kaba gatsanga dukora ibiraka bitandukanye n'ubundi byagumyeho mu weekend ukora mu biraka mu makwe mu ma bonandi hatandukanye henshi ma party atandukanye ma club rimwe kenshi bitandukanye bo ahantu agiye hatandukanye so rero n'ubundi twarabikomeje gusa nama studio kuri cyamara cy'ama studio na urumva wagenda gushaka aba producer bandi ku ruhande ukabegera ariko bagufasha ibiki n'ibiki ibiki ugenda uzamura experience n'ibindi bitandukanye yabyo byaje pole pole tu ntabwo navuga ngo umuntu yarasohoze bita bikunda kuri uyu munsi rero turi kuvugana nka producer wamaze kwiyubakira studio ye hano ufite studio yitwa Two Stones abantu barayizi mbere yuko ushinga Two Stones wafashe umwanzuro wo kwishinga bigenze gute hari challenge wabonye mu gukorera abandi cyangwa bimeze gute gukorera abandi navuga twakoranaga nge buryo nako uburyo nakoraga icyo gihe nubwo mbere kwari kwa sister nubwo nabana kandi kuna ba producer abandi bari gukora nkabafasha nko gucuranga ndi nko kuri keys wenda bari gukora ibindi ukamwekera ruhande wenda ugasanga nta wenda ntari for kuri piano ukaba umucurangira ibindi akikorera so nawe ukabureba uburyo akora n'abakiriya uburyo avugana n'abakiriya uburyo ukwiye gutunda twinshi dutandukanye so nibwo buryo rero ntangiye nkoramo mu mastudio atandukanye gahunda yo kuza gukorera muri Kenya uvuye mu gihugu cy'u Rwanda no gufata umwanzuro wo gushinga Two Stones byagenze gute hanyuma ikindi kintu kugira ngo bisubirize rimwe ubushobozi bwo gufungura studio gutangiza studio yawe wabukuye he kokira umusore mutoya kandi studio yawe irimwe nimwe mu mastudio ari hano afite ibikoresho bifatika kabisa bigezweho nka mashini ya maka mikro nziza piano gutyo ubushobozi bwavuye ya bo sinzi navuga ko ubushobozi buva mu bantu nubundi byavuye mu bantu ubushobozi buva mu bantu nubundi simva ko nda muri detail ngo byavuye anangaha ariko buva mu bantu ni imana tuika gufasha tugufasha ibintu uri gupanga bigakunda nta kindi numva navuga wenda kirenze cyane sinavuga ngo nagiye ngo go bono gukora babirimo ariko no gutekereza gukora no gutekereza nibyo bizana amafaranga ariko niko navuga hanyuma inzozi zo gufungura studio wari uzicaranye igihe kingana gute igihe kinini cyane so naracurangaga icyo gihe cyose aryo nkora gusa ariko nabandi ndibuka kera ndu mpedi n'ugize kujya hariya muri Narorode haragwa pasta pa yakoreraga igikondo ngezeyo nsanga ari gukora igihe ndari mu pete neza n'abaririmbyi nari mberekeje bisanzwe nje gubekinga bisanzwe kurimbana na korari bisanzwe so ngezeyo ndeba ibintu najyaga ntekereza imyaka yose umunsi nibwo mbere nari mbibonye sinibuka umwaka neza ariko kuva ubwo inzozi zarushijeho kugira imbaraga nyinshi nubwo nari nzisanganwe kuko nubwo mbere nari nkandagiye muri studio ibyo bintu biri mu bintu byampaye imbaraga byonyine kuhakandagira kuri iyo nshuro kureba uburyo akora uburyo bakora ibintu mbona ibintu byiza cyane nkomeza nyine kubikurikirana gutyo hanyuma Tresor ndahita ngaruka noneho ku kintu cy'uyu munsi turimo turubaka industry y'abanyamurenge ni ibintu bisa nk'aho bigitangira tugikennye ibintu byose usibye n'ibintu bifatika turacyakennye n'ubumenyi wewe nk'umuntu wagize amahirwe yo kwiga production ukabikora nk'umuntu nyine waciye mu ishuri ryabyo ni iki uteganya kumarira societe urubyiruko kuba watangiza ishuri rya music ibintu nk'ibyo ni hari igitekerezo ufite nk'ico ngico kuko ubumenyi ufite kuri ubu ndizera ko bwaba contribution kuri ubwoko bwawe nabwo aho ngaho abantu icyo cyo ni ikintu ushaka gushyira hasi kuko biri mu bintu mu nkingi zimwe nkoreraho sinirengagiza gufasha abantu ubu ngubu percentage runaka mu kazi nkora nizo gufasha andi ma talent abe yazamuka so ari nazo mu ntego zimwe na zimwe za harakunyundo badushishikarizaga baradushishikarizaga ariko nanjye ubwanjye ni ibintu mfite mu ntego zanjye so
narabyumva nzafasha byinshi byo nshoboye tu mu bushobozi mfite kuko hari n'igishaka gufasha ariko wenda ukababura ubushobozi amafaranga n'ibindi ariko nk'ubu ngubu cyane ntekereza gufasha ari nk'abana bacuranze benshi maze gufasha hano kuva aho mayereye n'ubwo umwanya wenda ubwo rimwe na rimwe ariko hari abana benshi ubwo maze gufasha kandi ndabikomeje hari last year nana twatangije ishuri hano project ya Two Stones Music Academy sinema na yumviseho ya nayo yari yatangiye ubushize nuko yagize bya COVID-19 izamo bisa nkaho bihagaze ariko yari project yitabiriwe n'abantu benshi cyane urubyiruko rwinshi rwaraje ruratendinga abaririmbyi abacuranzi cyari ikintu kiza rwose nsaba n'abantu rabatera nkunga kubaje bunganira ibitekerezo kuko ari gitekereza ariko ukabura bikarenga ubushobozi ya bikarenga ubushobozi ufite urumwe ibintu byose ibiki so ugasanga dukeneye imbaraga z'abandi bantu nubwo mvuga ngo mfite icyo nafasha ku bwoko ariko kandi hari icyo nshobora kuba ndafite ubundi ugifite ashobora kunyegera akavuga ati ufite iki mfite iki reka dushyigikire aba bantu hari ama association dufite nka za mahoro n'izindi abari abo watekereje kwandika mu rwego rwo kubumvisha icyo kintu kuko njyewe ni ikintu nanjye ubwanjye nashyigikira numva gikenewe kandi gufungura ikigo kigisha umuziki kuko kwigisha abanyamurengo umuziki ntibigoye nk'uko kwigisha abandi bantu kuko twebwe ni ibintu twakuriyemo nta munyamurengo utazi rero ni nko gukebura ni nko kororosura wabyukaga so ni ikintu ngira ngo wakagombye kuba waratekereje kwandikira ayo ma association yose ukareba ko byibuze bagira icyo bakora hakabaho ikigo nubwo byaba kwigisha ari free ariko nawe wabonye ibikoresho byose izo nzozi hari cyangwa icyo gitekerezo warakigize hari abo wigeze uvugishaho ahubwo ndaza kukureba nyuma y'ikiganiro ndaza kukureba nyuma y'ikiganiro Umumaririkizi unyobora abantu unyobora abantu umbwire neza ibyerekeranye nuko badufasha sinzi nanjye ni igitekerezo naringiza ariko turabivuga nyuma ya kamera hanyuma ikindi kintu ufite studio wari watekereza kuba mu rwego wambwiye ko babigishe kubyaza umuziki umusaruro w'amafaranga wari watekereza gukora ikintu cya label ugira abasani bari signed under Two Stones Record nyine kugira ngo ubabyaze umusaruro za mpano bareke kuzipfana nawe ubwawe ureke kuguma gutyo kandi ufite ubwo bushobozi bw'ibyo bw'ubwo bumenyi ya urakoze cyane ibyo birahari nabikoze umwaka ushize urarije ubwo ngo hari abahanzi batanu turi ku managinga vuba cyane n'indirimbo yabo ya mbere irajya hanze muri uyu mwaka project yabo ya mbere irajya hanze bafite indirimbo bahuriye mu ngo bari gukora ariko birakomeje tukaba dufashe batanu ariko nibyo bindi navugaga n'ubundi ubushobozi bwabo kiri buke bikatuvuna ariko dufite rwose inyota yo kubafasha iyo lebo irahara abahanzi batanu ubungubu nibo twasayinize hanyuma bose ndabizi ndashidikanya ko bashobora kuba baherereye mu gice cya gospel abo n'aba gospel none se kubera iki impamvu mbibaje ni uko nzi ko ahanini uherereye muri church ibintu nk'ibyo ama ministeri njya mbibona kandi mu by'ukuri ukora wize music yose muri rusange nanjye ubwanjye turi kuvugana warankoreye wadukoreye indirimbo ya all star y'aba star b'abanyamurenge yitwa harya yitwa gute cyane nange rirangiye wayita ngo kiretse ubwo wibutse chorus yayo nayibagiwe ariko nange sinyibutse neza wadukoreye iyo nge wankoreye nk'indirimbo zigeze nko muri eshanu ariyo iriya ya trap koma kani kariyo uri hehe n'uyu wayikoze n'iriya gospel ya Nishike mukono baba urazibuka wowe kabisa so ni rero ni gute watekereje gufata side ya gospel gusa kandi warakoze n'indirimbo z'abandi basekira sawa urakoze cyane njyewe nkora music muri rusange ntabwo mba nkora gospel cyangwa sekira music yonyine gusa nkora music muri rusange mfite ama project menshi amasekira menshi nkora gusa nuko wenda hari ukuntu nshyitse ugera ugera ahantu urabona kwinjira ama connection n'ibiki ni ibintu biza gahoro gahoro bikabanza kugoranaho urumva nahasanze abantu wenda bamwe bashobora kuba basanzwe banzi nibo cyane bahise banjoininga urumva ntiwareka kubakorera abari bakomeza gukorana nabo ariko
hari plan ufite kugeza ubu ngubu abasekiras cyane muri izo competition muri izo competition izo competition zabo barimo basekira bari bakozemo rwose hari n'umwana umwe arabaye selected ariko twaraburanye kuri ku buryo bwa communication niho twamubuza ariko twari twamuhisemo rwose birahari rwose sawa sawa Trezor rero reka ndi ngushimire dushaka kuba ducumbikiye ikiganira nkeretse nimba ufite ikindi ushaka kubwira abadukurikiye mu rwego rwo kumenyekanisha ibikorwa byanyu gutanga contact kuko uri producer ntago uri umuhanzi ngo urahisha namba watanga uburyo abantu bagukurikira hanyuma bakakugana yes murakoze cyane mbanje kubashimira kuko music galas galas music yes kuko mwabashije wenda kudutekereza mukaza kudufasha muri ubu buryo kuko harimo no gutanga inkunga bitekerezo natwe tuba dutanzemo rero thank you so much kugitekereza cyiza mufite cyo gusharinga ibi bintu impano zitandukanye z'abantu ni ibintu byiza mukomerezaho ikindi navuga ku bantu urubyiruko cyane cyane nabo mbwira dukomeze gutekereza ibintu byiza kandi biri bifite inyungu ku buzima bwacu nziko navuga sanabyite dutekereze cyane kandi dukore cyane ibintu biraboneka kandi ibintu nibishakwa niko bavuga mu mugani baca ngo ibintu nibishakwa dukomeze tubishake dushyizeho umwete nta gucika intege fight ku kintu wifuza ushaka birakunda kandi bikaza rwose ikindi dukomeze twige ubushize ndasomye ko tuvuga ngo umunsi uzahagarika kwiga ngo nubwo uzatangira gupfa so rero tugerageze dukomeze twige nubwo mvuga ngo twarize ibiki n'ibiki ariko still n'ubundi nk'imarket ya Nairobi n'ubundi ndi ku isoko ryayo kugira ngo umuntu akomeze yige ibintu bitandukanye bijyanye nayo so dukomeze dushyireho umwete dushakishe ibintu bitandukanye tuvumbure ibintu bimwe n'ibindi bizadufasha cyane ikindi dukorera hano muri Nairobi ushobora kutureba kuri platform zacu Instagram ni Trezor Pro YouTube ni Two Stones Records Facebook page nayo ni Two Stones Records ibyiza no kuwatanga na contact kugira ngo abantu babe baguhamagara abari muri Nairobi abari hanze yabo ngira ngo ukora na project z'abantu mutari kumwe ibyo byaroroshe ubu wakora indirimbo wadukora ya All Star twari turi kumwe n'abari muri Canada Burundi so nibyo tanga contact ni byiza umuntu ya contact ni watubonaho ni ubwo wenda kirona code turi muri Kenya ni police 24 so karindwi kane umunani icumi rimwe gatatu eshatu please desa 54 set 48 10 1 3 3 sawa Trezor rero urakoze kuba waduhaye umwanya wawe uyu munsi tugusanze hano kuko tugusanze mu kazi nyine n'ubundi ka music n'ibintu nk'ibyo ariko ubutaha turifuza ko tuzagusanga muri studio ukareka abantu bimwe mu bumenyi wiza nyine ukatwereka uburyo ukora beat ibintu nk'ibyo kaze kabisa sawa rero nshuti za Galas Music naho ikiganiro cy'uyu munsi tugishoreje twari kumwe na Trezor Pro wo muri Two Stones Record reka ndangize nshimira cameraman Passy Boy murakoze cyane